umunsi umwe inkende yaganiriye n'izindi nyamaswa, nuko iza kuzibwira iti, aho mwari muzi ko naguze ya nzovu nini muzi, none ikaba inkorera. Impongo yumvise ayo magambo iratangara cyane, iti ni ukuvuze sigaho kutubeshya, ndetse ejo kare tuzayibariza. Ntibyatinze, mu museso wa kare impongo irazinduka no kwa nzovu. Muhungu we, ko mbyukiye kare urifuza iki? Iteje inkende yatubwiye ko yakuguze ngo none urayikorera, biradutangaza cyane. Twari tuzi ko inyamaswa twese tugomba kukubaha no kugutinya, none nibyo. Ikibabaje kandi yabivuze hari inkima, hari imbeba, hari ibinyogote n'izindi nyamaswa ziciye bugufi. Yumvise ayo magambo birayitangaza, irarakara, bituma yiyemeza kubaza inkende icyayiteye kuvuga ayo magambo ateye isoni, iragurura nayo. Inkende ikirabuka inzovu itangira kwirwaza, iraniha cyane, ivuga nk'iyarembye, iti ikirenge we, imbavu we, umutwe we, ayi data we. Ubwo niko yigaraguraga hasi. Inzovu ibonye inkende imerewe nabi igira impuhwe, ariko ntibyayibuza kuyibaza icyatumye itinyuka kuyisebya mu ruhame rw'izindi nyamaswa. Iti niko shaka, ngo waranguze ungira umugaragu wawe, ngaho se nikavuge. Inkende irasubiza iti, ninde wanteranyije atya? Inzovu irayisubiza iti, inyamaswa mwari kumwe ejo nizo zabimbwiye kandi urazibuka. Nuko inkende irayibwira iti, dore uko meze ubu narembye kandi maze iminsi ntaho njya. Ibyo se si ibikwereka ko ari abanzi bashaka kunteranya nawe? Nkurahire sinigeze nabirota no mu nzozi. Inzovu yumva igize impuhwe ariko ntiyashirwa, iti ngwino nguheke tujyane kubaza impongo, nayo mwari hamwe ejo, menye uvuga ukuri. Ica kuri nyiramuhari, zirayiseka cyane kuko nazo zari zamenye iyo nkuru. Nuko ica ku nyoni z'amajosi maremare irazitangaza. Ize ku bisamagwe nabyo birazitangaza cyane. Iciye ku ntare birazitangaza, zirayiseka cyane. Byahura n'izindi nkende n'izindi nyamaswa ziciye bugufi, inkende kagamika kugira ngo izereke ko ihatse inzovu. Inyamaswa yahura n'indi ikabitekerereza, maze iyo nkuru ikwira hose. Inyamaswa zirashika nazo ngo zihere amaso zishira amatsiko.
inzovu ikomeza urugendo ihetse inkende. yaho impongo ituye, inkende yibaza uko iri buhindure ibyo yavugiye ku mugaragaro. isanze bitaza gushoboka yigira inama yo gucika. inzovu ntiyamenya ibyabaye, ikomeza kugenda. igeze aho impongo iri ngo yururutse umurwayi, isanga yagiye nk'ejo. irumirwa kandi ikorwa n'isoni ko nta nyamaswa n'imwe yari isigaye itaramenya iyo nkuru. inkende yari yarishije ubwenge, ubugabo si ubutumbi. rero nimujye kuryama kuko ejo mugomba kujya ku iriba hakiri kare.